Imana ishimwe yo iduhaye umwanya kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Reka dutangire dusenga, dutangire gahunda yacu. Mana data, Mana ishobora byose, n'izina rya Yesu turagushimiye, turaguhimbaje aya masaha wagize neza, waturinze, wabanye natwe, wagendanye natwe, kandi udushoboje Mwami Imana Nyiringabo kuba muri uyu mwanya wo kuganira nawe, kuba muri uyu mwanya wo kubana nawe. Nyemere ufungura amatwi yacu yumve, kandi amaso yacu aweze arebe, mu izina rya Yesu Kristo Data Nyiringabo. Umwuka wera ganze hagati muri twe, shinga ibendera ry'ubutsinzi hagati muri twe, imbaraga zo kunesha zigaragare hagati muri twe. Urakoze rero. Ijambo Mwami Imana Nyiringabo ngiye kuvuga ntaba ari njye, ahubwo aba ari wowe uhagarara muri ryo, kandi uzaryumva wese. Mwami Imana Nyiringabo uzabane nawe, amatwi ye Mwami Imana zumve icyo ushaka kuvuga muri iri jambo. Urakoze rero, ngaho dushyigikire muri byose mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Reka dutangire dusoma ijambo ry'Imana turi buze kuganiraho. Ni ijambo riherereye mu Bami ba mbere ibice 19, umurongo wa 19. Titre iravuga ngo Elisa, Eliya na Elisa basezerana. Nuko avayo aragenda asanga Elisa mwene Shafati ahingisha inka zizirikanijwe ebyiri ebyiri mu mirongo 12, ahagaze ku murongo uheruka. Eliya akeberezaho aramusanga, amunagira umwitero we, maze Elisa asiga inka ho ariyukanka akurikira Eliya. Aramubwira ati, ndakwinginze reka mbanze njye guhoberana na data na mama mbone kugukurikira. Nawe aramubwira ati, subirayo, hari icyo ngutwaye. Nuko arorera kumukurikira asubirayo, yenda inka ebyiri arazica, atekesha inyama ibiti by'imitambiko yazo, agaburira abantu bararya, aherako arahaguruka akurikira Eliya akajya amukorera. Iryo ni ryo jambo tugiye kuganiraho muri aka kanya. Imana yo mu ijuru ni ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Iki cyari igihe Eliya yajyaga guhamagara Elisa amutekerejeho. Arangije ngo aramanuka aragenda asanga Elisa ahantu ari, aragiye inka, ahingisha inka ngo arazi ebyiri ebyiri ku mirongo 12. Arangije ngo akimugeraho, Elisa amenya Eliya icyo ari cyo, amenya uwo muntu uwo ari we. Ariko nyamara Elisa nubwo yamenye Eliya, ntabwo yigeze atekereza ko yashobora gukorera Eliya, ashobora gukurikira Eliya, kuko mu miryango ya Elisa ntihigeze kubamo umuhanuzi. Mu miryango ya Elisa ntihigeze kubamo umuntu ukorera Imana. Mu miryango ya Elisa bafite ukuntu babaye, bafite ukuntu bagendaga, bafite ukuntu baryaga, bafite ukuntu ubuzima bwabo bwari bwubakitse. Mu buryo bwari bwubakitsemo ntabwo harimo ubuhanuzi, mu buryo bwari bwubakitsemo ntabwo harimo gukorera Imana. Kuko Shafati se yari atunzwe no guhinga, ahingisha inka, yari umukire ubarizwaho imyaka, yari umukire ubarizwaho amatungo. Ariko Elisa we mu migambi y'Imana hari harimo kuzakorera Imana. Mu migambi y'Imana, Imana yari yarateganyije ko azaba umukozi wayo. Ariko muri we ntabwo byamubagamo. We icyifuzo cye yari azi ko azahinga nka se, azi ko azorora nka se, ndetse yari yarabitangiye, umwuga we yari yarawutangiye. Kuko Bibiliya itubwiye ko Eliya yamusanze ngo ari guhingisha inka mu mirongo 12 ebyiri ebyiri. Urumva yari yaratangiye gutekereza imibereho ye. Ariko Imana yo mu mishinga yayo ntabwo hari harimo ko Elisa azahinga. Nicyo cyatumye rero yohereza Eliya
aramanuka ajya gusanganira Elisa aho yahingaga. Ariko agihinguka Elisa aramumenya, aramusobanukirwa. Mu buzima bwawe ukeneye umuhanuzi uza kugusobanurira icyo uzaba cyo, uza kugukura ahantu uri. Mu migendere yawe ushobora gusanga Imana itarigeze gupangira ibyo. Ntabwo yigeze ipanga guhinga, ntabwo yigeze ipanga gucuruza, ntabwo yigeze ipanga kuzicwa n'uburimi ukapfa utabika amaguru. Oya, niyo mpamvu ukeneye umuhanuzi. Ibyo ngibyo hari umuntu Imana yateguriye kuzabikora, ari bwo buzima bwe, ari yo mpano ye, ari gusobanukirwa icyo Imana igushakaho muri iyi minsi. Niba Imana ishaka kuzaba umuhanuzi, niba Imana ishaka kuzagukoresha kugira ngo ukize igihugu, niba Imana ishaka kuzagukoresha kugira ngo ukize umuryango wawe, ibyo ugomba kubimenya, ugomba gusobanukirwa. Ibyo ugendamo byose ukamenya ko uri mu mugambi w'Imana. Umuntu atari mu mugambi w'Imana aravunika. Umuntu iyo ari gukora ibintu bitari ibye aravunika. Iyo ashoye arahomba, iyo ahinze ararumbya, iyo avuze ntibumva, iyo agiye mu nama ntatange igitekerezo. Kubera iki? Ibintu arimo ntabwo ari ibye. Iyo ibintu ari ibyawe rero ntabwo uvunika. Ibintu ari ibyawe usanga byakwiteguye. Ni ukuvuga ngo ntiwirirwe uvunika. Iyo ugiye guhinga, guhinga ari ibyawe, ureza ukasarura. Iyo ugiye korora, ibintu ari ibyawe, amatungo arabyara ukagira amashyo. Iyo ugiye gucuruza ibintu ari ibyawe, uracuruza ukunguka, ukabona ufite amahirwe muri ubwo bucuruzi. Imana itugire neza. Menya neza ahantu uhagaze, niba ari Imana igushaka. Elisa rero arangije ngo yitegereje Eliya, amenya uwo muntu uwo ari we. Arangije ngo amwisabire ikintu kimwe. Aramubwira ngo ndashaka ko undeka, simbe nkukurikiye aka kanya, ahubwo nkabanza nkajya gusezera kuri data na mama. Ariko Eliya we aramubwira ngo nta kintu ngutwaye. Mu yandi magambo, niba ubishaka nkurikira, ariko niba utabishaka nta gahato karimo. Ndagira ngo mubwire ngo Imana nigushaka ntabwo usibye ruburana wowe, ntabwo uzaburana. Kubera ko Imana iragushaka, Imana irashaka ko uza ukayikorera ibikorwa byayo. Urumva rero ntabwo uzaburana. Yugaye ifite ububasha bwo kuguhamagara, Yugaye niyo yakuremye ifite no kugukoresha, Yugaye ifite icyo yakora ugahita uza, Yugaye ifite aho yakora ugahita wirukanka uzisanga. Ntabwo habaho mekanike mu bintu by'umuhamagaro. Oya, ntabwo habaho mekanike. Iyo wanze iraguhombya, kugira ngo igihombeyo yabanza kuguhombya. Iyo uhombye umenya neza icyo ugushakaho. Imana y'ijuru itugire neza, iturengere cyane. Ngo arangije ngo aragenda, yakoze ibintu bibiri. Icya mbere ngo yenda inka ebyiri arazica, atekesha inyama ibiti by'imitambiko yazo. Izi nka ni za zindi yahingishaga. Yakoze mu byo yari afite, abanza gutanga Uwiteka, abanza kugira ngo yende ku Uwiteka amaramaje, akora mu mutungo yari afite, nko kuyisaba ngo Mana uzagendane nanjye. Arangije ngo arazica, ubundi atekesha ya mitambiko yari itambitse kuri za nka zakururaga ahinga. Arangije ngo amaze kuzitekesha, ubundi barangije ngo bararye, bararye agaburira abantu, bararye. Aherako arahaguruka akurikira Eliya. Bararinde, baranezerwa, bakora umunsi mukuru. Bamaze gukora umunsi mukuru, arangije ngo arahaguruka atangira gukorera Eliya, atangira guherekeza Eliya, atangira kugenda yitwa umugaragu wa Eliya, atangira ibikorwa by'Imana, atangira kwiga guhanura, atangira kubona ukuntu Elisa yihangana, atangira kubona ukuntu Elisa abwiriza, atangira kubona ukuntu Elisa asenga, atangira kubona ukuntu Elisa avugana Eliya avugana n'Imana, atangira kubona ukuntu Eliya avugana n'Imana. Eliya arangije ngo atangira kumwigisha uko Elisa azakorera Imana, azamusimbura. Imana yo mu ijuru itugire neza, Imana iturengere cyane. Rege umubwire ngo Imana iragushaka, ibyo urimo Imana iragushaka. Imana yakuremeye kuba umuhanuzi, Imana yakuremeye kugira ngo uhagarare mu muryango witwa umukristo mu muryango, Imana yakuremeye kugira ngo uzakize igihugu. Imana nanjye ubwanjye ntabwo nari nzi ko nzaba umuhanuzi, ntabwo nari nzi ko nzaza gukorera Imana. Ariko Imana yakozeho rimwe gusa, Imana irampamagara mu muryango, ndangije ndaza. Ndagira ngo mbwire ngo iki gihe ni igihe cyo kumva ijwi ry'Imana ugasobanukirwa neza. Imana yo mu ijuru itugire neza. Numvaga nakubwira ngo mu buzima bwawe ukeneye umuhanuzi ukuyobora mu nzira ishaka ko uhagararamo. Imana irashaka ko uyikorera mu buzima bwawe. Ukeneye umuhanuzi,
keneye umuhanuzi ukubwira ibyo ugushakaho, keneye umuhanuzi ugusobanurira inzira ukwiye kunyura, keneye umuhanuzi ukubwira ngo Imana iragushaka muri ubu buryo, Imana iragushaka muri uru ruhande. Uwo muhanuzi utarabona uzakomeza wibere mu buzima bw'umuryango wawe, kandi ubuzima bw'umuryango wawe ni ubw'umuryango wawe, ntabwo ari ubwawe. Imana irashaka ko ikuremera umuryango wawe, ariko ifite uburyo yagutreyinze kugira ngo uwo muryango wawe uzahagurukire mu murage wawe. Hari umurage Imana igushakaho. Imana itugirire neza, Imana iturengere cyane. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Reka dusenge Imana kubwira ijambo tuganiriye, ariko iri jambo wumve ko mu buzima bwawe ukeneye umuhanuzi uguhagurutsa ahantu uri. Ukeneye umuhanuzi uguhagurutsa mu byo urimo. Ntabwo wewe wakwihagurutsa, ntabwo wewe wafata umwanzuro. Ndagira umbwire ngo Mwuka Wera akimara kugera muri wowe, avuye muri uwo muhanuzi, ijwi ry'Imana riturutse muri uwo muhanuzi rizahita rigukangura. Ukeneye gukanguka kandi ugakanguka uyu munsi. Ukanguke, kanguke, fungura amaso yawe, ubohore amatwi yawe, ubohore ururimi rwawe kugira ngo ukorane n'Imana. Imana ntabwo ikorana n'abanebwe, Imana ntabwo ikorana n'abantu biyobagiza. Haguruka ukorere Imana. Imana mu ijuru tugire neza. Data Imana ishobora byose, turagushimiye, turakunezere muri aka kanya, turaguhimbaje muri uyu munota. Haleluya. Shimye kandi uhabwe icyubahiro kuko uri umukozi w'umuhanga. Imana yera yo mu ijuru, genderera buri muntu wese Data Nyiringa, ugendera buri muntu wese, mufashe umugirire neza. Aka kanya kaba kanya k'umugisha. Iri jambo ni ijambo rizirikwa ku nkingi y'umutima we, kugira ngo ibyo arimo niba utabishaka bimusa bihagurukemo. Niba ari mu by'imiryango, niba ari mu by'inshuti ze, niba ari kugendera mu kigare, niba ari gukora iby'abandi bakoze nawe akabikora, uyu munsi wa none mugire neza. Urakoze, turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.